Kora subscribe kuri Today 250, ubundi amakuru yose ajya kugeraho umunsi ku wundi. Ndetse ntiwibagirwe kugenda udatanze igitekerezo aho hasi ku nkuru tuba twagiye tubagezaho. Umuhanzikazi Butera Knowless n'umugabo we Ishimwe Clement basigaye babana n'abandi bahanzi mu nzu imwe. Bimeze gute rero? Muri ibi bihe byo kuguma mu rugo kugira ngo twirinde ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus, abahanzi bamwe byabateje ibihombo, abandi bibabera umwanya mwiza wo gukora indirimbo nshya kandi batuje. Abahanzi babarizwa muri Kina Music ya Ishimwe Clement na Butera Knowless bari mu bihe bidasanzwe, kuko bari gukora bitandukanye n'uko bari basanzwe bakorana mbere. Ibihe bya Guma mu Rugo byatangiye Clement n'umugore we Knowless barujuje inzu y'akataraboneka i Nyamata mu karere ka Bugesera, ari naho bari basigaye batuye. Mu rwego rwo kugira ngo bafatirane ibi bihe bakora indirimbo nyinshi, bazanye abandi bahanzi babarizwa muri iyi label, aribo Igor Mabano na Nel Ngabo, bajya kubana aha i Nyamata muri iyi nzu. Uwitwa Platini usigaye akoresha izina rya Mr P, nawe ubarizwa muri iyi label, we yanze kubana nabo, ahubwo ahagera mu gitondo agataha iwe ku mugoroba, dore ko binavugwa ko nawe yujuje inzu ya kadasitire muri aka gace, akaba ari naho asigaye yibera. Mbere y'uko ngo batangira kuririmba cyangwa mbere y'uko bajya muri studio, babanza gukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo bibafashe kumererwa neza ndetse n'umubiri kuruhuka. Ishimwe Clement, mugabo wa Knowless uyobora iyi label, avuga ko bahisemo kubana kugira ngo bahuze imbaraga, bakore indirimbo nyinshi kandi batuje. Mbere y'uko ibi bihe birangira, ngo nibwo bazatangira gushyira hanze zimwe mu ndirimbo bari gukora. Ku bijyanye na buri umwe muri aba bahanzi, uwitwa Igor Mabano ngo umwanya munini akunze kuba ari muri studio, kuko ibyo kureba filime no kuryama we ntajya bikozwa. Nel Ngabo we ngo kuba studio iri mu nzu bimufasha kuba uko agize igitekerezo ahita agikora. Platini nawe nubwo atabana nabo, we avuga ko muri ibi bihe biri kumufasha kuruhuka mu mutwe, ngo dore ko amaze imyaka 10 aririmba, rero ubu akaba ari kuruhuka mu mutwe, ariko akaruhuka bitamubuza gukora izindi ndirimbo nshya, dore ko ahubwo ngo bimufasha kuzikora yanazitondeye cyane. Iyi label yahisemo gukorana babana nyuma y'uko mu kwezi kwa Werurwe uyu mwaka, ubwo mu Rwanda hatangiraga ibibazo bya coronavirus, aba bahanzi basubitse igitaramo cya Igor Mabano yagombaga kumurikiramo alubumu ye ya mbere. Kuri ubu kandi bakaba bari no mu myiteguro yo kwizihiza imyaka 10 Butera Knowless, umugore wa Ishimwe Clement, amaze akora umuziki ndetse na alubumu ze ebyiri. Ngayo nguko uko byifashe muri Kina Music. Kugeza ubu niyo label ishoboye gushyira hanze ubuzima babayemo muri ibi bihe. Reka dutegereze ubwo izindi label nazo tuzagenda tumenya, tuzakurikirana tumenye uko babayeho muri ibi bihe bikomeye bya corona virus, aho tutemerewe kuva mu ngo kandi tunasabwa gukaraba intoki inshuro nyinshi zishoboka no gukurikiza andi mabwiriza agiye atandukanye ya Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'izindi nzego zibishinzwe. Ngayo nguko, cawu cawu.